Isezerano rya kera, igitabo cya kabiri cyanditswe na Mose cyiswe kuva. Igice cyaho ni cya 39, umurongo waho ni uwa 20. Aragira ati: bacura izindi mpete ebyiri mu izahabu bazihunda ku mishumi yombi ya efodi yo ku ntugu imbere ahagana hasi hafi yaho ifatanira na efodi haruguru ya wa mushumi waboshywe n'abahanga ukenyeze efodi.